Kibondo cyanjye ntega amatwi, mwana wanjye nyumvira aha, mukobwa wanjye unyizihira, dore ngukunda urwa nyoko, emera ukunde untega amatwi, ibishashagirana si zahabu, ndirya wese nkimara, ngo nguhe byose ukeneye, tuza rwose utansebya, umva iyi nama utarohama. Mwana wanjye umva iyi mpanuro, bika ibanga rya gikobwa, ntushukishwe ibi by'ubutunzi, kuko birashira byo bikagenda, ntukanyure mu z'ubusamo, ngo aha yewe viziyo. Amagara ntaguranwa amagana kandi iby'ubusa birakenya. Ibuka neza mu buzima hari byinshi umuntu ata ntibigaruke, ubusugi bwawe utakaza, bishyire kera uricuza, ubwo butunzi iyo bushize usubiye hasi aho wahoze, kandi ibanga wararitaye burya uba ubaye nk'ingata imennye. Ndabikubwira nkabisubira, niba wumva umvira hano, ibi nkubwira ukabikerensa ukishora mu bwomanzi, vuba bidatinze uzicuza, uti iyo mbimenya yari ijambo. Ba Sugar Daddy hanze aha bahari ku bwinshi barekereje, ucunga nabi barakuyora, kandi nawe ukarangara, ubwo amafaranga bakayatenga, nawe wayabona ugatwarwa, maze ubwo ibanga ukaribamenera, ejo mu gitondo ukabura atwite. Akanwa k'iminsi ni nk'ak'ingona, ucunga nabi arahekenywa, ubwira uwumva ntavunika, njye urwo ngukunda ni overdose, mwana wanjye garuka bwangu, dore aho ugiye ni habi cyane. Ngo uyikura mu icupa ikagukura mu bagabo. Oya njye si uko mbibona. Uyikura mu ipantaro ikaguca mu bakobwa, ikakwicazanya n'ababyeyi, ugafata inshingano nawe ugikeneye kurerwa, ndavuga inyundo icurira ibibondo. Ndabona utashye nkagira ubwoba, amajoro yawe antera ubwoba, igicuku kinishye nibwo ubutaha, dore uburara n'ubwomanzi nibyo ushyize imbere gusa, wibuke ko amazi ahagama hari akanogo, si ukukuvuma njye ndagukunda, niba wumva nyumvira aha.